Ntabwo mbyitayeho we. Ndavuze ngo Nakurangiza. Jeff, utazamenyera. We. Oh. Ah, uragarutse. None se ko watinze ya chérie? Nyine nari nkiryamisha umwana. Watinze ariko nari ngiye kwizera kuza kukureba. Shaka usigaye usa neza. Usigaye wisiga iki? Nta mavuta ari aho ngaho asanzwe. Sha, ni ukuri nari ngukumbuye. Chérie, sha, ni ukuri ariko uzi ko iyo ndi iruhande rwawe mba numva nishimye. Subizi? Yego. Ngaho basi ngwino unyicare chérie, ni ukuri. Subizi ko hari ibyo nari nagusabye se. Ni ukuri nyicaye mba numva binyuze. Ni ukuri. Kanyegere. Njye yiva iyo nkukunze mba nagukunze. Subizi? Ciao, uri bwiza. Merci. Chérie, wari ubizi ko ngukunda? Chérie, ndagukunda cyane. Urakoze. Ni ukuri kandi byumve kuko mpari ku bwawe. Ndagukunda. Merci. Kandi uzajya umenya yuko ko burya umuntu ugukunda akanabikubwira aba atabesha. Subizi? Eh? Subizi chérie? Iyo ndi iruhande rwawe mba numva byose ni ukuri chérie. Mba numva nyuzwe nawe. Chérie, wari ubizi Ntacyo. ko ngukunda? Ntabwo neza ariko nyine ndabimenye. Ah, ndagukunda, nzabisakuza ubyumve se. Oya, ndabimenye, ntabwo ari ngombwa kubisakuza. Kandi buriya uko biri kose ikiri ku mutima gisesekara ku munwa. Wishimye? Erega ndizera yuko uko biri kose ntacyo wamburana. Merci. Ntacyo wamburana kandi ndahari. Chérie, ariko nyine njye nshimishwa nuko mba ndi uruhande rwawe, sibyo? Nawe se utambwira ngo nanjye? Nanjye nyine nzakubwira. Chérie, wari ubizi se ko hari ikintu ushaka kukubwira? Igiki? Chérie, ni ukuri ndagukunda, naragukunze cyane. None se ubwo koko nkunda ko ubizi ko nyine mfite umugabo, nubwo wenda muri iyi minsi adahari, kandi nawe ufite umudamu, ngo twakundana gute? Ariko chérie, ibyo ngibyo ntacyo bitwaye. Kuba mfite umugore se hari ikibazo? Oya, nta kibazo pe. Ngewe ndi uruhande rwawe kandi ntacyo uzamburana. Nyine ikibazo ni umudamu wawe. Oya, ibyo nta kibazo. Ngewe ndi hafi yawe, ndi iruhande rwawe, ntacyo uzamburana muri byose chérie. Merci. Nibyo. Nakoze. Chérie, nkubwire? Nkubwire akantu keza? Dushaka guhaguruka. Kumuhaguruka? Chérie, ni ukuri. Si ubwo akantu ugiye kumbwira ntabwo wakambwira nicaye? Oya be. Mwambwiye se? Oya chérie, ngenda ushaka ko uhaguruka nkakakubwira duhagarara, sibizi ko mbona ufite amatsiko? Nyine ndayagize, ngambwira. Hindukira hano mwereke. None se Sinzira. None se nyine ugiye kumbwira iki? Ahagaze ko ufite amatsiko menshi. Ngareka mumirize. Mbaze, umereze, umereza nkubwire. Wamirije? Ni ukuri. Ni ukuri. Ah, narimo kureba. Oya, Nakubonye. do, do, do. Okay, vanaho ibiganza kugira ntareba ko turimo kureba. Okay. Ah, ntabwo urimo kureba be. Ni ukuri pe. Nta chéri, nturebe. Ntabwo ntari. Nturebe. Ukuri ntabwo ndeba. Nturebe. Ntabwo ndeba. Utu ni uduki turi hano mu ijosi? Duhese? Utu. Mwese. Ntureba, ntureba. Ntabwo ndeba do. Ntureba. Do. Ntureba. Do. Sinzira, sinzira, sinzira. Ndimo kugukuraho akantu nyine mu ijosi kakugiyeho. Eh? Ntabwo ndeba. Aha, sawa, nturebe, nturebe. Aha. Asoje ndebe? Ngareba akabonye ni akantu nagukuragaho mu ijosi, wakabonye ukuntu ari keza? Wow. Eh? Thank you. Yeah. Chérie, I love you, babe. Me too. Merci. Ndishimye cyane. Yeah. Chérie, siko nari nzi koko. Chérie, ako rero maze iminsi numva ngomba kuguha impano. Ni ukuri. Ndagakunze. Ndagakunze. Eh? Urabona ko katameze nk'akanjye. Nanditseho B wowe. Eh? Merci. Merci aussi. Chérie, ndagukunda cyane. Kandi biranshimishije. Kanicare. Mwese wabitekereje gute? Chérie, njyewe ni ukuri, reka nkubwire. Njyewe uburyo ngukunda, mba numva ibyanjye byose nabiguha. Nakubwiye ko nta kintu uzamburana. Nsigaye numva mu buzima bwose mba kuba ngufite ntuje. Ndatuje cyane. Wishimye cyane. Cyane pe, ni ukuri urakoze cyane. Urakoze kuntekerezaho. Kumpa impano nishimiye. Chérie, reka nkubwire. Ndizera ko nanjye basi unkunda. Sibyo? Nyine chérie. Nyine nzakubwira. Uzambwira. Chérie, ni ukuri pe. Ntegereje igisubizo cyawe. Nzakubwira nyine. Kandi nzambwira ibintu byiza. Umva yewe, nyine se kuki ushaka ko nsubiza? Nyine nzabisubiza ngewe ibiri ku mutima. Njyewe ikindi ku mutima ni uko ngukunda. Okay, urakoze cyane. Nyine nanjye nzakubwira ikindi ku mutima undi munsi utari uyu. Okay. Ni byiza, ni ukuri. Ndishimye. Chérie, ko nshaka ko dusohokana. Tujya? Dusohokana? Njye nta wamfashe gutya. Urashaka ngo bankubitire mu muhanda? Chérie, urukundo ntabwo rwishimye. Erega ikibazo, erega wibuke ko ufite umudamu. Ariko se Gusa tubonanye mu muhanda tugenda Oya, dufatanye. ntabwo aba ahari, ntabwo aba ari inaha. Arakora akaza muri weekend. Okay. None se ikibazo, umwana se ko ntabona umuntu umusigira? Oya, umwana se, umwana muzanye nta kibazo. Nawe tubigendane. Se nta ikibazo se? Nta kibazo nazi. Okay. Chérie, umwana wacu. Ngareka basi ngende kwitunganya. Nyine n'umwana mutunganye nze tugende. Chérie, ubanguke. Sawa, merci. Ntutinde. Sibyo? Ndahita ngaruka manze nimwitunge. Nutinda ndaza. Ego ko oya. Okay, sawa. Nzihunde. Ubundi ninjya mu muntu ugira bosi mwiza na mabuja w'ikiburiya. Mushake mwicanisha. Mbayeho neza n'izina ry'Imana. Yoo. Harimo umutama w'umushahara. None se ibi ni ibiki mbona? Hmm? Ibi ni ibiki mbona aha ngaha? Niko wansobanura uburyo nsiga ngusigira amafaranga yo guhaha, ukajya kugura inyama? Ntabwo uzi ko utazi amakuru. Iyi ni ruswa Ange yari yampaye kugira ngo mureke yinjizanye ibikapu. Noneho njyewe mbitekerezaho nk'umuntu ukwiye kurwanya ruswa. Nabyanze, ndamusohora. Ruswa nayanze. Njye ntabwo narya ruswa kugira ngo ninjize ibikapu, njyewe wapi. Ntabwo muzi ko ngenda musigara muri scène ahangaha, siko wagira ngo mukina filime. Rwose njyewe ntabwo narya ruswa, nayanze pe. Ruswa nanze kuyirya. Cyakora narumiwe. Njye ntabwo njya ndya ruswa, boss. Njyewe ndi umwizerwa pe, sinjya ndya ruswa. None se ubundi ari hariya, ari hanze amari mbere? Ye baba we! Ariko se ubundi Ayo nayo Umva, wajyana. We muri mu bicyanga. Ah, boss, no gusamba bazanye muri iyi. Ibi ntabwo byemera. Boss, rero gusamba bazanye muri izi. Wambwiye. Njya kwigurira ibiryo, kino cyahita kibirye. Muretse manze mire ngiye mpangane nawe. Ntabwo nagutera uno mushito ukajya. Ngegera hanze. Boss, uzi ko agiye kwica umuntu. Boss, agiye kwica umuntu. Imbere ha. Ase iki cyaro cyose urakiri urakimara. Ase wajya ugabanya ubusambo. Boss, ngewe umukobwa ni igisambo. Iki cyaro cyose urakiri arakimara. Nagukubita wowe. Cyakora. Boss, njye ntabwo njya ndya ruswa, ubundi ndi umwizerwa. Boss, njye ndi umwizerwa rwose, ntabwo njya ndya ruswa. Yewe boss. Ariko ubundi ngewe hano nkutunzemo iki niba feri nagwaye yarakunaniye? Ariko boss, ntabwo ajya ajya rwose, ntabwo ajya ajya, njye ndabyubahiriza. None se yabaye ikimara icyanga? Aho yararwose si boss. Kwanza ndabyikorera, ntabwo Aya, boss. nta nubwo ndi ejo sinzajya ku kazi. Si boss, njye ntabwo njya ndya ruswa rwose. Nze nkwerekesha. Ariko ibyo nta kintu. Ubundi ninjye uborora. Ehe, nta n'amazi yo kunywa uri bubone. Kuniga kikuje intwangure, ntukire amazi yo kunywa, ugenda unywa itaka. Po we. Njye ntabwo njya ndya ruswa, uzabaze. Wakoze. Mva nkubwire wa mbobo. Nagukoma njyewe, nagukubita. Ngankubita. Eh, banza umire. Kamira amabyi. Are mwese hanze, hanze, musohoke, ngwino hanze. Nsohoka se njya hehe? Akira, fata. Ntabwo ngiye nsohoka. Ni gute ninjira? Mvuye kwizana ibiryo. Ukanyeteta inyuma. Ntabwo umwanya ibyo kurya mu rugo, noneho mve kwizanira ibiryo nsange iyi mbobo yabiriye. Mwese ubundi Muyishyure ibirayi byanjye, ibiryo byanjye bizaniye, n'ubundi ntabwo njya no kuryana. Urashaka angahe? Ni 10,000. Ngwino mbiguhereze. Ntabwo ngiye nsohoka muri iyi nzu, aha ni iwanjye, ugenda ubizane nirire. Ngwino mbiguhereze. Ibiryo byanjye n'inzara nifite ubu ngubu, ndebera ni ukuri kw'Imana nk'ubu ngubu. Si 10,000 ushaka, sibyo umbwiye? Ndazane yose. Ah, ah, itonde, umbwiye ma 10,000. Fata 10,000 ugende ujye kurya. Ntabwo nsohoka aha ngaha. Ntabwo ni iwanjye. Ntabwo ushonje? Ndashonje nyine, najya kubizana n'ubundi niba umaze kubirya. Oya, ah, ngwino wowe ugende ubyizane. Boss, njye nayamaye nta kibazo. Njye ntabwo. Aya mafaranga nayo yama nkayirira n'ubundi. Ntabwo nyarya ruswa njyewe, muzabaze. Umva nkubwire nawe, umva mbwire noneho umubwize ukuri. Simusohoye, najya gucirira imbwa, najya kuzana ibintu by'inkazi, ntabwo nshaka kuzongera kubona isura ye hariya, urumva? Ikindi kandi nawe nushaka ushake n'ishuka n'iki, wicara ku muryango, uharare, uhari uhamare iminsi ngawe, uhakambike, ntakongera no kumubona hano mu mbuga, urumva? Boss, n'ubundi ayo mafaranga ntabwo uyasubije. Ntabwo kujya kuguramo intwaro. Akira aya mafaranga. Ndaguramo intwaro. Akira, sinshaka ariya kintu ahangaha. Boss, njyewe Urumva, ngaho usohoka se, fata mu mwenda wambare ugende wicare hariya hanze. Sinyarya ruswa, ubundi ngiye baranze. Njye kugura intwaro kirimbuzi uretse. Chérie, bébé, meze neza, chouchou. Sha, uri mwiza. None se kandi ko unsanze hano kandi twari tuvuganye ko ngiye kwitunganya Chérie, hanze? Njye nari ngukumbuye rega. Ni amasegonda angahe ngo uve iruhande? Chérie, sha, uri cyiza. Be, wari ubizi? No. None se tuvuganye ko ngiye kuza kwitunganya, usanze muri douche. Be, sinjye sinshobora kuza kugufasha. Umufasha Uretse yarangiza. ukaza kumfasha kwisiga. Si ubizi se? Oya pe. Chérie, sha, uri cyiza. Eh? Hasi ukuboko, Mana yanjye. Ati Imana yakuremye wabanje kuyiganiriza. Wowe urantungura. Ese ibi nibyo twavuganye, ko tuvuganye ko ngiye kugusanga muri salon? Chérie, njye irungu ryari ringishe. Eh, nawe wagira ngo nsigare njyenyine hariya muri salon. None se sinari ngiye guhita nza? Sinari nkubwiye ngo ni amasegonda nkahita nza? Chérie, ariko nanjye mba ngomba kukureba ko uri mwiza. Eh, situgiye kujyana ahantu hagera ukubaza izina. Wumva. Eh, sibyo? Mwese wowe. Chérie, sha, uri cyiza. Merci. Simona yanjye we. Nyaboko. Chérie, ni ukuri uri mwiza. Shaka gusoma pe. None se nyine kuje hano tuticaye ngo nze musange mu Sha, chérie, ni ukuri ngiye numvaga basi nabuze amahoro. Aho nari nicaye numvaga hari ibintu bindya. Nkoko. Ariko urasa neza. Merci. Ukuri. Ngaho nyine genda, ndaje kanambika biyaranze tugende. Ukuri. Oya, turebe ujyane. Nyine ndagusanga muri salon, kanambika umwana, ejo wansanga mu cyumba. Ngiye kwambika Maze umwana. Chérie, sha, ntutinde, sha, nuko. Siko kubona arimo kukubona. Njye mba numva ntazi. Ko yangiye kwambika umwana kandi nyine nagusobanura ushaka gusanga mu cyumba. Nta kibazo pe. Nyaboko. Ndaje. Ariko ubanguke. Reka nambike umwana nyiteza. Aya masahani mfite ni ayiki? Ngiye kurya none. Watetse kandi ukaho ngaho usigira vuba. Asuba ndetse nkirira. Ndakoresha ikibazo, wasubije? Iki se? Watetse? Nahashye. Wahishije iki? Ase waretse nkirira basi. Ndakubajije. Ukansigisha nariye, ko nakubwiye ngo nimara guhisha umpamagare, numara guhisha nze nigende, ko narindi kuruhuka. Wamamagaye ubu se nta ndwara kunyarura n'ibiryo basi ukanshyira ku meza bikaba bihora? Reka mbanze nkubwire ikintu kimwe. Sinzi abahungu mwahuye abo ari bo, ariko uwo muhuye noneho aratandukanye. None se kandi ugiye no kumbuza kurya? Nisi nigeze nanga guteka? Ntabwo nanze guteka, nuko ntazi gucana amakara. Hari ikindi? Uragacana, Imana imbabarire. Okay, good. Rero icyo ndashaka kubwira cyo Ugeze n'aho mbuza Ay, kurya. Uretse kuntunga ibyo biboro ntazi sibona ibiki. Umunsi uzumva ko utabasha guteka, ntuzatekereze kurya. Ariko uzi Njye kubera ninteka iryo ukumva ngo ushaka kubirya. Hanyuma se urabimena? Bizaguca mu zuru. Urabimena se? Nintabirya urabimena cyangwa urabirya wenyine? Nanabihereza abana ku muhanda. Ugeze Ariko n'aho wowe unyima ibiryo. nimba wumva ushaka kunsuzugura gutyo, we banza urebe ahangaha. Okay, sawa. Wandebye, ndeba ahangaha, tubanze tumenyane. Niko se muhu? Ngo niko ndi uri cyangwa hano ni Uretse utamenyera, we utamenyera utu tuvange n'udushyimbo urimo ahangaha, uri mu ndatira ngo watetse kuri ubwo bukara bwawe budashinga, utekereza ngo niwe uzi guteka neza rero? Teka ku mbabura, amin, kuri gaze. Ibyatetswe ku mbabura ntukoreho, ibyatetswe nanjye never touch that. Okay, unyimye ibiryo. Usibye n'ibiryo, nukomeza kunsuzugura gutyo ukanyigira uko wishakiye, nzakwima n'ibirenze ibyo ngibyo. Nagira ngo si uburayi n'ubushyimbo urimo undata aho watetse. Genda ubuhahe, genda ubuhahe. Sinongeye kumva ikintu. Wanze kondya. Nawe sinanze kurya, warya iki icyo ushaka ukirya nk'ibyo natetse, kandi nongera kumva hari ikintu uri gukoza. Nabyumvise. Uretse we. Ikorera inkono uyijyane mu buriri. We, ndakubwiye, nta byo kwikora hano iwanjye, uri kumva? Hanyuma njyewe ntabwo ari iwanjye. Gafifu bawe hehe se? Warahishyuye angahe? Wishyuye wowe angahe wishyuye? Ibi byose ukora uraza kubibona. Never. Ntugire ngo ndushe ubwenge. Never. Utagira ngo ni beti wafashe ukagira Fine. akabyiniriro. Navuga ati Reka Reka nkubwire, mbivuge Jeff. mu Kinyarwanda. No, reka nkubwire. No, menya ko njye ndi umugabo. Uri umugabo ku bwanwa, uri umugabo hehe? Uri umugabo wowe wande? Iyo urebye abagabo nawe ubona uri umugabo. Ni iki kingaragariza ko uri umugabo? Gusohoka hano si nicyo kingaragariza ko uri Ngaho umugabo. binyemeze. Icyo nicyo cyerekana ko utari umugabo. Binyemeze, usohoke ugende, ntuzagaruke. Ubwo rero ubona ngo uri No. umugabo, uri umugabo. Never. Uri Binyemeze. umugore mu bagore. We. Utongera no kunkoraho. Ari njye nawe ntaho dutaniye, ni njye mugabo muri uru rugo, utongera kunkoraho. Navuga ati nimba uri umugabo, ngano nawe ugira icyo ukora ahangaha. Ibyo yegera byose ni umuntu. Uri ikigoryi. Bisubiremo mpite nkora ibyo ngukorera, bisubiremo mpite nkora ibyo ngukora njyewe. Subiramo iryo jambo. Reka mbifate nk'aho ari ibintu bigutunguye, reka mbifate nk'aho ari ibintu bigutunguye. No, subiramo iryo jambo, subiramo iryo jambo mbikwereke, nkwereke ubugoryi bwanjye aho buri, nkwereke ubugoryi bwanjye aho buri. We, n'iyo misatsi nayirangiza winyahagiraho, ntabwo mbyitayeho, ntabwo Ndavuze ngo mbyitayeho. ndekura. Ntabwo mbyitayeho we. Ndavuze ngo ndekura. Nakurangiza. Jeff, utazamenyera. We. Oh. Ugeze aho nyima ibiryo wowe. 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 Wowe gafifi. Ikindi numve nta kintu ufashe. Garuka se. Manga. Wongere unkubite nkwereke. Nawe ati nongeye kuvuga ko ikintu ufashe manga. Gafifi. Umunwa Gusa. gusa. Ubwo rero ngo uri umugabo. Talk, talk. Ngegera. Talk. Ubwo uzi ngo uri umugabo, uri ingegera, uri imbwa y'umurizo gusa, nta n'ikindi kintu umaze. Ngo uri umugabo, ikigoryi gusa. Yeyeyeye. Ubwo rero uzi ngo urampimye ikimara bamaze kugutwara se? Ubu ntabwo nagenda nkahaha nkarya n'ibiryo bizima, ureke ubu buvange bw'ubushyimbo bwawe uraho ufite mu mutwe zeru gusa. Ubu urareba ukabona undusha amafaranga wowe, ngo utwaye angana iki? Stupid.